Association Modeste e Innocent ikomeje ingamba zo kubaka umuntu mu banyarwanda hagamije umubano mwiza iterambere no kugira uruhare ku baturage mu bibakorerwa mu kugera ku ntego ami yakoreye mu nkingi ebyiri zafashije kugera kuri byinshi bishimwe uyu munsi kubaka imibanire myiza mu baturage no kuzamura uruhare rw'umuturage muri gahunda za leta ayi nazo gahunda z'abaturage ku ikubitiro ame yahuje abakoze genocide yakorewe abatutsi n'abayirokotse binyuze mu kwishyira hamwe mu matsinda azwi nk'amataba y'umwe n'ubwiyunge ibi byazamuye intambwe y'umwe n'ubwiyunge hagati y'abatarabanaga neza aba koze genocide natwe twari twarafunzwe twagenana ikintu cy'ipfunwe n'ubwoba ugasanga aho turi tukumva ko mbese tufite nk'aho duhejwe mu banyarwanda ariko nyuma amiyaje kuza igenda iduhuza igenda itwigisha ituvana mu ituraburindi twari turimo n'abandi bakura mu gahinda twese duhuriza hamwe tugenda duhura haba mu biganiro ndetse nibwo twagiye duhurira no mikorwa nk'ibi ngibi dukora na twese turi kumwe imitima y'abantu bacitse ku icumu n'iy'abantu bafunze bagafungurwa yari iri ahantu kure kuko hari hahantu ufatanye urugendo n'umuntu ikigo cyo mugiye gukora ukagenda utunga urutoki uvuga uti uyu muntu ariko uyu muntu ariko ariko ubu ndi umuntu mubakize narakize nta n'inkovu nkigira nta gikomere nta nkovu kubera ibyo bikorwa byiza n'iyo mibanire myiza n'ibiganiro tugirana numva mbiyumvamo n'abo banyiyumvamo uko ndo nkubwira ameze niko nabo bamerera akayinyiyegereza nanjye nkabiyegereza ubuturumwe hamwe rwose umubano wacu ukomeje utamenya ko nibyo byigeze bibaho mu mitima yacu no mu migirire yacu rwose mbabwije ukuri ikintu cyo kwishishanya cyari gikomeye cyane ariko ingero zo kugaragaza ko cyavuyemo ni nyinshi cyane iyo ugiye ukaguza umuntu amafaranga ukayamuguza ta nta nyandiko kandi urugero ngiye kubaha iwanjye mu rugo hari inka nyirayo ni umucikacumu ari Kigali aba ngaba buri tubana n'abantu rwose mbese n'ibitangaza kuko rwose cyane cyane ikirori cyabaye ku wacitse ku icumu cyangwa se ku wafunguwe nicyo cyakwereka ubwishishanye bwavuyemo ariko tukabikesha uyu muryango wa ami rwose icyo nababwiza ukuri batugiriye neza cyane ubu ngubu wabitekereza ni ukuvuga ngo yabanza kurwanywa n'abantu bamaze kwinjirwamo n'amasomo y'umwe n'ubwiyunge nyuma yo kubana neza baganiye ibikorwa by'iterambere binyuze mu guhuza imbaraga zabo haba mu buhinzi n'ubworozi kubakirana guhana imiganda n'ibindi byinshi nabaga ahantu nyine muri ntuye nabi hamwe mbatuye mbese genyine nuko abavandimwe banjye baza kumfasha nyine bati va hariya ahantu babe tsinda ry'amataba nyine narabashimye cyane ni ukuri narabashimye cyane ntako batagize baritangaga bakaza bakayimfasha bagatwara imicanga hepfo aha bakavoma abandi bakavoma nibo mbese bayihagaritse nyine ni myiza twebwe twagize ibikorwa byinshi bitandukanye mbere dutangira uretse cyane cyane n'inyigisho twahawe zatugiriye akamaro ariko twagize ibikorwa noneho biboneka twabanje kuganira tugira isanduka y'amafaranga twatangaga dutanga ubwizigame tubukoresha mu kugura ino mirima mu kugura imbuto no mu tundi tubazo ndetse tugira n'ikindi gikorwa cyiza tugirana cyo gusurana iyo hari uwagize ibyago si ikigona wacitse ku icumu cyangwa se wakoze genocide twese tubihurira hamwe tugasurana umuntu tukamufasha ndetse tugira n'ibindi biganiro byo gufasha n'abandi bantu tutari kumwe mu itsinda tukagenda niba rufite ikibazo cy'inzu ya mugu ishaje cyangwa cy'igikorwa runaka dukorera no mu ngo zitari izacu zonyine ari uwacitse ku icumu turamufasha ari uwakoze genocide nawe tugenda tumufasha atari abari mu itsinda mirongo ine abarokotse genocide yakorewe abatutsi bari bafite ibikomere by'umutima baregerewe muri gahunda y'isanamitima bafashwa kubisohokamo uyu munsi barashima uko babanye n'abaturanyi babo ami yatubereye umubyeyi cyane imitima yacu twese urumva nta muntu wari utuje nta muntu wari ukundwaga undi nta muntu wiyumvaga mu undi nta n'uwamubonaga nk'umuntu ariko
uhereye muri muri uwo mwaka badufashe batyo bakatwigisha wagendaga wiyumvamo neza wa muntu ukamushyikira neza bitewe cyane nuko twaje natwe guhita yaratubwira ati rero mujye mushaka abantu muhurira amira itwereka ko kuguma turi kumwe ari nacyo cyaduhera imitima amahoro ubisaha tubanye neza ubu rwose nta muntu nkunda nk'umuntu wafunze agafunguro nahuraga n'umuntu wacitse ku icumu niyo yaba ubona ankeneye ngo ngire icyizere cy'uko ankeneye mukuri ubwo nakekaga ko hari ibindi arimo ashakamo ami yagize uruhare rukomeye mu kurangiza imanza za gacaca zananiranye binyuze mu buhuza bwunga no gutanga imbabazi habaho gusonerwa ubwishyu kubarishijwe imitungo badafite ubushobozi ibi byatumye ubutabera bushinga imizi maze abaturage bariyunga hagati yabo amikoreje katwigisha tukakorana akaduhuza tukakorana amatsinda abangijwe n'abangije twakoranya amatsinda katwigisha turanyuma yemera gusaba imbabazi kunamenya umubare ntabwo twabishyize mu gaciro ni imbabazi twarazitanze ntabwo twagiye kuvuga ngo niba ari miliyoni cyangwa ari ebyiri mvuge ngo ntabwo twagiye mu byangirijwe ngo tubihe agaciro kanini cyane ntabwo bari kunayabona turashyingirana turanataha n'ubu ufite ikibazo akaza kukikubaza ariko mbere ntabavugisha undi hari igikorwa cyabaye hano muri ngira hari imanza gacaca hari urubanza rusa nk'urukomeye twanagiranye n'urwego rw'igihugu bavuga ko urubanza rukomeye cyane aho hari imiryango 24 y'abatutsi yangirije imitungo mu gihe cya jenoside yangirizwa n'abantu iyo mitungo yangirizwa n'abantu bagera kuri 242 kuvuga ngo urwo rubanza rwari rufite agaciro ka miliyoni 34 ntabwo byari byoroshye kuko twaragendaga tukagera ubwo ku rundi muri babandi bangije iyo mitungo bikagaragara yuko nta bwishyu babona kufatanye na mi rero habayeho gahunda yo kwegera buri cyiciro wasangaga umuntu umwe mu by'ukuri yaragombaga kwishyura nka miliyoni zigera muri za 2 ariko wareba mu by'ukuri ugasanga n'ibihumbi 50 ntiyabibona cyangwa n'ibihumbi 10 ntiyabibona nuko ayo mafaranga yageranwa tuyagabanya abo ngabo bangirijwe imiryango 24 abo bose rero ku mpande zombi ari abangije imitungo ari abangijwe kugeza ubu ngubu babanye neza kuko na nyuma yaho baraganiriye bigaragara yuko dushimira umufatanyabikorwa wacu ami muri iyo gahunda y'isanamitima no guhuza abanyarwanda mu kubana twimakaza umuco wa ndi umunyarwanda ami yafashe mu mugongo kandi naremera abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi bababaye kurusha abandi ibaha amatungo magufi y'ihene n'ubundi bufasha bwo mu buzima busanzwe bwa buri munsi mu kubaka umuntu mu bantu ababana nabi mu miryango yabo nabo baregerewe maze bafashwa kurwanya amakimbirane mu miryango ahubwo bashishikarizwa kwiteza imbere uyu munsi bageze heza nk'uko bo ubwabo babyivugira byari bimeze nabi cyane tubanyeho nabi ariko ubu ngubu ndabona ko birimo bigenda nta kibazo amakimbirane yaturukaga yuko umugabo yanywaga agasinda yaza nyine yagera mu rugo tukamubaza ati se mu rugo urabona bimeze gute ko abana bakeneye kujya kwiga mituweli bizagenda gute umugabo nyine nkabona ntabyitayeho twigenda twigisha umwe tugenda tubifata ubu natwe tumaze kugera aho twigeza natwe ubwacu kuko bimwe twagiye tubyumva ami yagiye duhugura ku bubanire bwiza yuko umugabo nyine tugomba gufata umugabo neza mu rugo ariko uyu ubanye neza mu rugo n'umugabo byose birashoboka abakobwa babyaye imburagihe ami yarabegereye ibafasha mu kwisanga mu muryango bamwe bigishwa imyuga abandi bihangira imirimo bivana mu bwigunge bifashije kwa uyu munsi kandi batunza abana babo bajyaga batubona nyine n'umukobwa wabyara iwabo bakavuga ati nturi umuntu raza bakagira twegeranya bakadutuma ababyeyi bakatubwira ati nubwo umukobwa wabyara iwabo ntabwo bisa mwita umugore ngo niba uri mama we ahite muhinduka abagore mwese ubuzima bwarahindutse nuriya mfatanyabikorwa muri amiya ibabwira ko yaje adusanga ntabwo ariko uyu munsi tumeze noneho by'umwihariko aho twaboneye imashini nawe byahise bihinduka ubu ngubu ndabasha kurinda umwana nkajya mu bimina njyewe nyine nka farasine mbarana murumuna wanjye
n'umwana wanjye ndabatunze ndagurira imyenda nkabashakira ibyo kurya nta kintu twebwe tujya tubura kubera iyi mashini ariko hanini ntabwo ari ibanga ngiye mu cyumweru nizigama 2400 bahuguwe muri gahunda ya shore nunguke yabafashije gutera intambwe baratinyuka bihangira imirimo kandi ibyo bagezeho n'urugero rw'ibishoboka mu kwiteza imbere yewe imaze kunyegera ngishije muri shore nunguke nagiye mu itsinda nteruramo amafaranga 50,000 njyana mu isoko gucuruza curuza ibishyimbo naracuruzaga ari ku gishoro atari cyishi nza guteruramo n'andi nongereza yandi fite yewe ibyo curuza igishoro maze kugeraho ni 5,000 nagiye nguramo ingurube ndimo ndanezigama mfitemo n'ihene ubu mu itsinda maze kugezamo 52,000 ami kuko ndayishimira kuko yankuye aho ndagura mituweli z'abana nkafasha umugabo ndagenda mu isoko nkabagurira umuceri tukarya nkamenya iniforume y'abana nkamenya ko abana bagiye ku ishuri ariko uyu munsi kubera miya mpuguye nkamenya uburyo shore nunguke ikorwa ndandika nkamenya icyo ninjije mu kwezi mu gukomeza iterambere twibakira u Rwanda twifuza ami yafashije amatsinda yo kuzigama no kugurizanya iyatera inkunga mu rwego rwo kuyongerera ubushobozi ngo abanyamuryango bayo babashe kubona inguzanyo nta nkomyi abagize aya matsinda yo kuzigama no kugurizanya afashwa na ami kandi barahuguwe mu mikorere yayo ndetse banashishikarizwa kwizigama no kujya muri gahunda ya ejo heza ibyo tujya amatsinda agenda yiyongera umunsi ku munsi aba menshi ugeranyije na mbere batarahura na ami iterambere rirambye ni ry'umuturage yagize mu ruhare rutaziguye ibyatumye association modeste e inosa ami ifasha abaturage kugira uruhare mu mihigo igena migambi ndetse n'itegurwa ry'ingengo y'imari yaho batuye ibi byagezweho binyuze mu ikoresho ry'ikarita nsuzuma mikorere community scorecard abaturage bashima ko iyo karita yabafashije kugira uruhare mu bibakorera ikintu cya mbere na mbere ndabaza gushimira umuryango ami kuko ariwe wadutekerereje gushyiraho itsinda ryitwa imboni z'imiyoborere myiza ikaba ari ryo ryaduhaye ubumenyi bwo kumenya uburyo umuntu azakora ubuvugizi gukora ubuvugizi rero habagaho uburyo gutega amatwi abaturage uburyo batanga ibitekerezo noneho tukumva ibibazo bihari hakabaho uburyo twakoraga ikarita asuzuma mikorere ibibazo bakabizamura iyo babizamuraga ikibazo twagihaga amanota tukareba ikibazo kiruta ikindi gikenewe cyihutirwa tukagikoraho ubuvugizi rero ikintu cyabanje twabonaga ikintu kibangamye cyane ari ritemi yego hari n'ibindi nabyo tugikorera ubuvugizi ariko cyane cyane cyihutirwaga ni iki kiriteme iriteme rwo ryari ribangamye kuko izi nzira zari zarafunzwe ku buryo abantu bari basigaye bakoresha transport ihenze ariko ubu ngubu rwose umuturage arahendukirwa gukora huye na Nyaruguru barakifite n'akamaro kuko mu byo twakoze ubuvugizi byose iki rwose kirashimishije ku rwego rwo hejuru nabyo byaradufashije cyane kuko nk'ababaga baturuka mu bya hariya muri kigende ntabwo bashobora kuba banyura ahangaha nk'imvura yabaga yaguye ariko biratworohera ibinyabiziga byose birahaca ari ibiva muri heri bijya Nyaruguru birambuka twese tugahahirana mu buryo bworoshye ibyagezweho n'umuryango association modeste inosa ni byinshi kandi birashimwa ku mpande zose inzego bwita za leta ko nta shiti imikoranire myiza yabyo na ami yageze ku ntego nyinshi kandi zishimishije ibimaze kugerwaho bitanga imbaraga yo kuguma mu ngamba kugira ngo n'ibindi byinshi bigerweho ubumwe n'ubwiyunge bushinze imizi kubera association modeste inosa iterambere ririmo ririhuta ryose ami bigize mu ruhare intambwe yagezwe irashimishije kandi byinshi bizakomeza gukorwa.